Mwarimu Marithe. Tuje kwiga isomo bita do ariko muri solo y'umutangizi. Ese yatangira gucuranga solo muri note ya do gute cyangwa se muri ki ya do. Solo y'umuntu ugitangira nibyo tugiye kwiga. Turabona wenda twahera kuri do re mi fa sol la si do re mi fa sol la ti do. Wabikonte wahera muri iyo scale ya si cyangwa se ya do, hanyuma tukahimuka tukazamuka hanyuma aho tuvuye aho ngaho tugeze muri scale ya pentatonic ariko muri note ya do. Ntabwo tugeze duhindura, twabonye wenda uhereye muri izi singa zo hejuru cyangwa se amasitrining yo hasi. Aha ugeze muri pentatonic ariko turakora pentatonic Menya, hanyuma ubutaha wenda tuzakorana na mayina yayo. Tuvuye muri la pentatonic tugeze muri scales ya imparfait, ariko biraba bitandukanye naho twari turi. Aho biraba ari tuhavuye muri imparfait, turakomeza tukazamuka tukagera aho bita muri trio, tugakora agasikesi n'ubundi turakasanga
ukore like share ukore subscribe. Murakoze cyane naho utaha.